Urabasuhuje bakunzi ba radio na televiziyo ikamba, muri kumwe nanjye Jean Paul Ntagara, ubifuriza ibihe byiza. Jacques Ahonga ati JP, ushobora kunsobanurira impamvu abantu bose hafi ya bose bo mu Nkotanyi FPR iyo byabayobeye batangira kwigisha iyobokamana cyangwa gatigisimu ngaho ngo aposo, pasta, bishopu, etc. etc. Jacques Ahonga, ndaza kugira ikintu mbivugaho gitoya. Ibi bintu ubundi nari nigeze kubikomozaho, mvuga kuri Pasiteri Rutayisire. Pasiteri Rutayisire ubu uri mu bibazo bikomeye cyane nyuma yaho agiriye ku gatuti akavuga ko Kagame yatumwe n'Imana, ko yasizwe amavuta. Hanyuma hakaba abapasiteri bamaze iminsi bitotomba bavuga bati amavuta Pasiteri Rutayisire yavuze ko Kagame yasutsweho agomba kuba ari amamesa, ntabwo ari amavuta ya Elayo nk'ayo bashyiraga ku ntumwa ati, kuko ibyo byaberaga ku karubanda abantu bose babireba. Rutayisire rero niba yarajyanye amamesa akayasuka ku gahanga ka Kagame, ati ntibizabarwe ku itorero. Ni urugamba rukomeye, maze iminsi mbyakira abantu babimbwira. Ubwo rero mbere twe twabikoze ikiganiro, twababajwe cyane no kumva ibintu Rutayisire yavuze, asingiza Kagame, avuga ko ari w'Imana yatoye ikamusiga amavuta ku mukecuru wo muri Australia yaje ngo amaze kugurisha inzu ye ngo akamusiga amavuta ngo akamunogereza ngo bundi ngo akavuga ko Imana yamumutumyeho. Mbese Jean Kaboga, ndaza kugira ikintu bivugaho gitoya, ariko icyuzi cyo ugomba kumenya ni uko akore ni fo byumva uhore no ntago byumva uhore ni Masabo mu ndirimbo ye yabiririmbyeho avuga ati ibintu by'inzaduka byadutse mu Rwanda birimo n'amadini y'inzaduka za secte religieuse, amadini y'inzaduka tugurupe, ibyo bintu twabibonye by'expanding bikwirakwira mu gihugu mbere gato ya 90 niho hatangiye kujya haza abantu ngo bitwa niba ari abatampera niba ari abaki, abantu bakajya baza bazenguruka mu makaritsiye y'abantu ngo barimo ngo kwigisha, ubundi hakaza aba Yehova kumbi barimo baragenda barebwa imiryango y'abantu abenshi ni za maneko, reba bari baracengeye muri Eglise barimo Antoine Kambanda n'ibindi bisonga bye bya bimanuka hasi by'abapadiri n'abafureri n'ibiki byose, abo bose byari tekinike za ibi byose ni tekinike za gikotanyi, tekinike za gikotanyi z'uburyo bakora. Hariya mu madini niho banekera kuko niho hantu ngo umuntu aza kwihana akaza agakubita ngo ibipfukamiro hasi akaganira n'Imana, kuko uri kuganira na Lusuferi Kagame, uri kuganira n'Imana uraganira n'umukozi wa Lusuferi Kagame, akakumva yakurangiza akagenda akajya gukora raporo muri FPR ati dufite igikristo hariya kigitera hamwe, dufite igikristo hariya kigipingamizi, nicyo cyiza kikirirwa kivuga ibi n'ibi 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 n'ibi, ukabona bagutaye mu kagozi. Amadini yadutse hariya, ibindi harimo n'ubukene ganarafunzwe hariya mu Rwanda, ndabizi kwa gacinya kandi ntugire ngo ni aha hasanzwe, usangaga abapolisi nk'abatandatu bamanyenyeri bicaye hariya bagutegereje ugira ngo winjiye mu muriro utazima. Buri bindi abantu babona umuntu bakamutumiza hariya akaza yahamutse ngo nagiranye amasezerano nawe ngo muramenye ngo nta kintu nzongera kuvuga, ibintu baba bamukoreye hariya mwimbe ihahamuka, ibintu baba bamubwiye bazamukore. Ariko ibaza umuntu uba ubona ufite imbunda ugufiteho ubushobozi yanakwicira naho ngaho ntibigire icyo bitanga, ibintu akubwira amagambo bakubwira barambwiye bati nitwongera kukubona unyanyagiza impapuro mu mujyi nta n'uzamenya aho umurambo wawe uri. Mwebwe mujya ngo ibintu biba byoroshye hariya, ntabwo biba byoroshye, ni abantu b'abagome kabuhariwe babyiyemeje. Ariko ibaza abantu bati niba kurasira umuntu ku gasozi ku manywa yawe, noneho iyo muri mwenyine face to face mu nzu mu cyumba gifunze z'amagambo baba bakubwira uzi ibintu bagukorera
barabantu b'abapolisi. Ejo bundi numvise wa muhungu Jean Paul witwa muri Jaras avuga ngo baramufashe ngo traffic ngo yaraje ngo abapolisi ngo bamuparika inyuma mu cya hafi ngo baramutwara. Biriya bintu byambayeho direct ndi Kanombe ku Murindi mu muhanda w'ibitaka. Baraza imodoka ya ruhumbangegeri iraze karaza bi kakanika gapakiyemo za mayibobo bamparika inyuma batiza na perimi yawe amureba nina perimi ifite atiza na perimi yawe nina perimi ifite zani irangamuntu yawe nta irangamuntu ifite anavuze n'uyu muntu ni umwicanyi agiye kunyica birarangiye ubu uyu muntu uje na ruhumbangegera aranje asanze mu muhanda w'amabuye nari ndimo ngura ikarita ya MTN ndi kuyishyira muri telefoni nta hantu nziranye nawe ni mu gitondo ngiye ku kazi ati uzana ibyangombwa byawe byose ati ntabyo ati va mu modoka ni wapi fungura akantu k'akadirishya gatoya ni ntayo navamo muyintwikiremo cyangwa muyindasiremo ubwo abantu baba barawuruye induru yari yabaye ndende abantu baba barawuruye hari ku gasantere kariya ku Murindi ubwo kandi nari ngiye muri expo ku Murindi y'ibintu by'ubuhinzi nakoragamo umugabo abagabo ubwo ababwiye bwa bupolisi nka butandatu bwari burimo baba buramanutse rwose baraza imodoka barayigota bimbunda bimeze ngo sinayi umuteroriste birarangiye aturayivamo noneho ati njyewe ati ukansuzugura ati ubwo yari yambaye bya byenda bya gipolisi n'igipira kirengejeho nta inyenyeri ye itagaragara afite akanyenyeri kamwe ubwo ni nka chief superintendent cyangwa suriyeto wishyize mu gisirikare abawuhubujemo ngo njyewe ngo ukansuzugura ngo ndi ofisiye ntabwo ariko nakubwiye ko ibyangombwa nabyogere mu rugo ntabifite hano kugira ngo bigende bite ndi mu modoka ndi kugura karita reka ntumeho mu rugo babizane ate ati famo ubwo ndambwa nta wapi aragenda ajya muri wa muhanda uva Rwamagana ahagarara muri kaburimbo ashyiramo bariyeri hamanuka ikamyo yuzuye abasirikare aba arayihagarita ati nimuhagarare nimuhagarare kamyo yuzuye abasirikare basirikare barahagaze bati bite ati hano ati navumbuye umuntu amagambo yababwiye yonyine n'abasirikare bari kundangirizaho amasasu noneho barabiriba wa musirikare avamo wari gukora iyi kamyo ndavuga nubwo abasirikare baje kandi akaba n'imodoka ahagaritse mu nzira buriya ntabwo nta uyu ntabwo bafitanye gahunda ndafungura mvamo ubwo mvamo mpagarara hanze ntibite ati uyu mugabo aratangira anshinja ndamubwira numva rero uyu mugabo ntangira kumusobanurira uko byagenze noneho undi ati njyewe ati mfite misiyo zanjye ati ibingibi uri kunjyanamo si ibyanjye ati ni ibyanyu ati reka nigendere ati cyokora ati niba ufite impungenge reka ngusigire umusirikare amusigira ngo haza muri ba polisi batandatu haza n'umusirikare uko nteye intambwe bakagenda ubwo kandi niko yakoze muri sefu mbese urupfu runukaho kuko ntaye agatambwe nzenguruka ku modoka nabo bakagendaho arangije aterefona ku Nyandungu kuri polisi yaho kuri sitasiyo ya polisi ati ugomba hano nafashe umuntu w'umugizi wa nabi muze mu mutware bati nta modoka dufite nta n'umwanya dufite noneho ati nanjye ati nari ngiye ati hano ati mfitemo ati no ati nta mwanya dufite ubwo baraje abankubise amapingu ayambika amapingu arangije banyurije panda gari irimo Ruhumbanyegera imodoka yanjye baba bayinjiyemo abapolisi baba barayitwaye Ruhumbanyegera baba bayinkubisemo banyicaje hasi ubundi baragikiza abapolisi batandatu bati tugende bagenda banuka ngo ubupolisi bundi bugenda bunuka mwe tujye tubabwira bavuga ngo abantu ngo iki kigabo kuko hakwakintu bamwe ngo ndi ikintu
wakebuwe kwa ngo urasuzugura fa ngo ikintu ngo iki kigabo ngo nta ntu nyizira ubwo harimo agahungu ka nka polisi nari nzi tuziranye n'ubundi koko kakora kakoraga kuri mu mugi ngo naranyirengagize no natangira kunyuka inaka kajye nuko ngo wakintuwe ngo nta hantu mpuze ariko wakintu bangira ikintu cyicaye hariya bagenda batera imigeri baranzamukana kuri iyo sitasiyo ya polisi iri ahantu mu gashyamba abantu barahazi Nyandungo Buyumbu bivuga abantu benshi barahazi baragenda ariko ubwo kuko byari byamenyekanye ubundi bari bagiye kunjyana muri iyo panda gare yabo nta muntu ubibonye nta muntu ugize gute sinari kuzamenye ntawari kuzamenya irengero ryanjye baranjyana bashyikiriza umukomanda waho arambwira ati ngaho nyarukira muri prison nyine ubwo se hari ikindi muri kasho ntabwo ko mumfungiye ati ngaho ugenda wicare hari ubwo mfungwa ndi hanze abandi bari muri ntuza hiriza umunsi wose imodoka ifunze banca amande y'ibihumbi 50 banca ibintu byinshi byo kwiyenza uwo nguwo yagiye impapuro ibintu byanjye byose arajugunya bajya kumuhamagara ngo niba arageze i Rwamagana ngo agaruke Rwaserera ibyo bintu rero mu Rwanda birizi birahari polisi iyo bayikoresha mu gufata abantu bose bashaka kugirira na point final nta byo kuvuga ngo wakoze icyaha ngo wagize gute mu muhanda w'ibitaka ubundi traffic iza kukubaza iyo wenda wa brute muhanda nta cyapa kihaba nta kintu na kimwe polisi kazi kaguparika inyuma udatwaye imodoka uhagaze ikagushorera ikagutwara ngayo ngo ubwo rero ibintu byo mu Rwanda iwacu hariya ni ibindi birebire ibyo nabyo ubwo bikoze ikiganiro cy'uko FPR ifata abantu muhariya mu gihugu uburyo nta Rwanda dufite ibaze kunkorera ibyo bintu babizi ko narabasobanuriraga ndi hano mu kigo cya Minagiri ndimo gukora exposition mu mishinga y'ubuhinzi narinje kugura ikarita hano ya MTN bakada wayumvira ukagira ngo urimo kubwira igiti ahubwo karushaho gukurakara karushaho kugutu we warundu we wapo we genga manyoko we bitutsi byinshi cyane ukabisiga twapfuye ahubwo ntambwira ko urabyuka unyitendekaho we twapfuye iki nge na jyewe ndakuzi wowe uranze ntambwira no ngo urasubuye ngo ntugomba kuvuga navuze ngo ufite urugo ufite urugo urambuza kuvuga kubiri wowe se kucyumva ugomba kuvuga njyewe simvuga mbere ngo uwo mwambaro wambaye n'uwari niyo mpamvu ndi kukubaha uyu munsi niko namubwiraga rwose rega nta mpamvu yo kubatinya abona nihagaze noneho akajya abonye nihagaze noneho akajya ati ariko ngo nyibwira akageza kami kuri ngo nyibwira mu kirahure wenda ngira ngo umubwire ko ndi nk'umuntu wenda wa dema cyangwa izindi nzego za zindi kuri ngo nyibwira ariko kwibwira ngo njyewe ngo dore nibwo akwe mu ishati aranyereka ngo ngiye ngo ndebe ngo uransuzugura ngo ndi wowe ngo uri iki ngende umunyarwanda wavuga umunyarwanda none nta kintu noneho naguweho n'icyahe ngayo ngo